twese tuyezakuzwe dukomeze inyigisho twatangiye ukwemera gutanga ubutungane nko kwa abrahamu turi ku cyigisho cyo kwizera ko iby'imana idusezeranya bizasohora koko ijambo ry'imana tugiye gusoma ni mu mubahebureyi umutwe wa cumi n'umwe umurongo wa cumi n'umwe kugeza ku wa cumi na kabiri ukwemera kwatumye na sara wari ugeze mu za bukuru ahabwa ubushobozi bwo gusama inda kuko yari yizeye ubudahemuka bw'uwabagiriye amasezerano ni nayo mpamvu umuntu umwe ndetse wari wegereje urupfu yakomotsweho n'imbaga ingana n'inyenyeri zo mu kirere kandi itabarika nk'umusenyi wo ku nkombe y'inyanja iryo ni ijambo ry'imana hari igihe imana iguha isezerano ukaritegereza ukizera ugategereza ko rizasohora hakaba n'igihe usoma Bibiliya ukizera amasezerano yo muri Bibiliya ukavuguta imana aya masezerano sezeranya ibi bintu usezeranya muri bibiriya ndabyizeye nanjye nzabona ibisohora mu buzima bwange ukizera isezerano ryo muri bibiriya akabona igihe usaba imana ikintu ugasaba imana ikintu ukakitegereza ko kizabaho koko uzabona kibaye mu buzima bwawe ukwizera rero gutanga ubutungane ukwizera kukuviramo ubutungane igihe ibyo wizeye kubitegereza birenze ibyo umwana w'umuntu yakwibwira ibyo umwana w'umuntu yakumva mu bushobozi bw'ubwenge bwe urugero icyo nshaka kuvugura abona nka na burahamwe bakiri ku myaka mirongo itatu byari byoroshye gutegereza wenda bari bamaranye nk'imyaka mike bashakanye imibiri yabo iracyari mitoto byari byoroshye gutegereza ko kwizera byari byoroshye kwizera yuko umwana azaboneka ariko barategereje bageza ku myaka mirongo icyenda iyo ugeze hejuru y'imyaka mirongo irindwi bitangira kugorana kwizera kubera yuko uba ubona yuko umubiri wawe ntabwo ukiri muto nka kera wenda n'abaganga baraguhebuje bakakubwira bati turabona ko utazabyara kandi utegereje imyaka myinshi cyane nta byabayeho icyo gihe rero kwizera bitangira kuba ingorane ariko iyo ubya ubitambutse iyo ibyo bimenyetso byose ubona ubitambutse ugakomeza ukizera niho bikuviramo ubutungane umubiri rero w'umwana w'umuntu ugira intege nke umuntu agizwe n'ibintu bitatu umubiri roho no gutekereza bodi mayindi endi sipiriti ibyo bintu bitatu byose rero bihuzwa n'umutima umutima ni inyama igaragara umuntu yakoraho akayumva ni umubiri ariko nanone ugira uruhare mu gusenga umutima nanone ukagira uruhare mu gutekereza urabona nk'urugero uzarebe iyo uganiriye n'umuntu ashobora kuvuga ati mbese ibyo umbwiye ubikuye ku mutima cyangwa se akavuga ati n'igiki kiri ku mutima wawe n'igiki cyanezeze umutima wawe areko nta muntu ukubwira ngo mbese ibyo uvuze ubikuye ku bihaha cyangwa se ngo abe yakubwira ngo ni igiki kiri ku bihaha byawe ni ukuvuga ko umutima si inyama nk'izo nyama zo mu nda zisanzwe umutima ugira uruhare mu gusenga ukagira n'uruhare mu gutekereza icyo nshaka kuvuga rero igitumye mvuga ibyo ni uko iyo umuntu ategereje igihe kirekire hari umuntu w'inyuma na muntu w'imbere umuntu w'inyuma rero ahanini agizwe n'umubiri no ugutekereza ibitekerezo umuntu w'imbere rero akaba agizwe n'umutima na roho umuntu w'inyuma rero akunze gusaba ibimenyetso bifatika byumvikana umuntu w'imbere we akizera kandi yimana tubwe ngo tuyizere ntiduhe ibimenyetso bifatika iratubwira ngo ni tuyizere ngo munyizere tukayizera tutayisabye ibimenyetso tutayigishije n'impaka ariko umuntu w'inyuma we iyo ugutegereza ku bayekurekure n'iy'ibitegerezwa bitumvikana we akomeza gusaba ibimenyetso agashaka ibintu byumvikana biri mu gaciro rujike azana rujike ubwo rero nko mu rugero rwa bariya burahamwe na Sara umuntu w'inyuma ashobora kuzana ibibazo bivuga uko ati reba umaze kugira imyaka mirongo icyenda urahagura uk'umugongo ukakunanira reba abaganga baraguhebuje kutazabyara reba imyaka yose umaze utegereje mu buzima bwawe hari umuntu ugeze ubona abyara afite imyaka mirongo icyenda ibyo bintu wabyizera gute noneho rero umutima wawe ugakomeza kwizera ariko umuntu w'inyuma we agahakana ubwo rero ukigiramo intambara wowe ubwawe ntuzajya umuntu akubwira ngo narwanye na shitani ngo narwanye intambara y’ukwizera, burya intambara ibera mu mutwe mu mutwe ngo niho shitanin yataka ngo niho hari ikibuga cy'indwano cy'imirwano ni ukuvuga ngo wowe ubwawe wicamo ibice umuntu w'inyuma akanga umuntu w'imbere we agakomeza kwizera ikaba intambara ikomeye kandi ni intambara inaniza cyane iyo iyo ntambara rero ibaye igakomeza hari igihe hagera umuntu w'inyuma akakwangira wajya ujya no gusenga ugenda ari ugukurura ari ukujyana umutima gusa umutima wawe ukabasigara ariwo ugutekerereza umutima wawe ugasigara ariwo wizeye wajya no gusenga akaba ari umutima wonyine ujyanye umuntu ukubona akabona ugenda n'ibice byawe byose ariko ari umutima wonyine usigaye ariko umuntu w'inyuma yaramaze kuguta yaramaze kukuvanaho amaboko avuga ati ibyo ntibisanzwe ibyo ntibibaho bivemo ariko ukanga kubivamo iyo rero wanzi kubivamo ugera igihe ugahabwa imbaraga amasezerano atarasohora imana ikaguha imbaraga igukora ikintu kiguha imbaraga ikagutera inkunga noneho bikagera igihe umubiri wawe umuntu w'inyuma no gutekereza byose bijya hamwe nawe wese wese ukizera iryo sezerano aho hantu rero haragora mu iyo umuntu atarageragezwa ntabwo abaza icyo yizera nta n'ubwo uzi ko wizera kuko kwizera kwacu twese kugirwa ku munzani turebe nk'urugero rwo rw'abayisilahire bavuye mu misiri abayisilahire bavuye mu misiri imana yabambukije inyange itukura barebye ibintu ikoze barishima barayisenga bataniwe imana yacu ntituzakuvaho ntituzaguhemukira aho baraharengana ariko bageze mu butayu bageze mu butayu ngo barebe ubwo ubutayu n'ibigeragezo byari bihari birabananira kwizera za buriya mirongo irindwi n'umunani ibisubiramo aho bavuga ngo baravuze ngo nibyo koko imana yasatuye inyangemo kabiri iratwambutsa ariko se muri ubu butayu izashobora kuhatugaburirira nibyo koko imana yaduhaye amazi yo mu rutare ariko se izashobora kuduterera neza birabayobera mu butayu umuntu ahazi ni ahantu hagoe nta hantu hataba amazi nta n'ibiti biba bihari nta nyamaswa nta nzu nta baturage iyo imana ijya kubahagarika mu ishyamba bari kwizera bavuga bati nta kibazo tuzajya guhiga cyangwa se umuntu azacana n’umusigati mu ishyamba umuntu ntiyabura uko abigenza cyangwa yice n'inyoni ariko yabahagaritse mu butayu hatagira amazi hatagira ikimera hatagira ikindi kintu wabona wizera wafata uretse guhanga amaso mu ijuru gusa ngo ubizere imana yonyine aho hantu baharebye rero niho wa muntu w'inyuma yatangiye naho kubaha ibibazo noneho umuntu w'imbere wizera akurikije iby'imana yamukoreye agira intege nke umuntu w'inyuma rero yarabaganjije baba batangira kuvuga kwinubira musa baravuga bati niba n'aho twari turi imbere mbese bakoresheje gushyira mu gaciro bibaza ahantu hatagira ikintu na kimwe kigaragarira amaso ukuntu bazahaba iyo ugeze rero ahantu nk'aho uhakurwa n’amasengesho, ariko ikigaragara bo ntabwo basenze ahubwo barintubye umusana agiyewe no ku musozi kubonana n'imana urazi ko yaje agasanga bacuza ikigirwamana batangiye kugisenga aho bo kugira ngo basenge bambaze basabe imbaraga ahubwo bo barinubye. aho hantu rero ho kugeragezwa iyo ukwemera kuri kugeragezwa ukinuba ntambara guhubuna ahugura ntsindwe niyo mpamvu abantu benshi batsinzwe bakahagwa nigeze gusabwa gusobanurira umuntu ikibazo cy'amafaranga ni ukubura mu bubati umusobanurire ko nta mafaranga ahari ndavuga ntese nzabimusobanurirane umuntu ndamutelefona ntangira nyine kumusobanurira nyine n'imbaraga nyinshi arangije arambwira ati rero wenda kuzi kuva kera ntujya wigiramo ibintu byo kubeshya kuva umbwiye ko amafaranga ntayo ndabyemera uko nzi ko utajya ubeshya nzi ko nta bintu by'ububeshya bikubamo abimbwiye birantangaza kubera ko mu mutima runini bumvuga nt ni ay'ayo magambo nkoresha kugira ngo abyumve nuko nanone undi mudamu w'inshuti yanjye yari yararwaje abana nawe yararwaye nanjye nabi mfite ibyange bibazo usa nabi nuko umusura rimwenyereza kumuterefona musaba imbazi nti byarangoye izina abaje kugusura nuko nambwira ati wivurika wivunika nubwo utansuye nzi ko udashobora kunyanga ni ukuvuga ngo nsiko nubwo utaje hari impamvu yatumye utaza ariko ntiwaje kubera ko utanshaka kuba utaraje ni uko wagize ikibazo ubwo rero genda byizera nemera yuko kuba utaraje uko hari ikibazo nzi neza ko udashobora kunyanywa ayo magambo abiri yaramfashije sinyababwiye mvuga ngo yenda mbumvise ko ntunganye cyangwa ndi mwiza ahubwo ubunyama numva ko igihe arimana yashatse ko ayo magambo nyigiraho nkaba nayasangiza n'abandi iryo jambo rya mbere uwo muntu yarambwiye ngo nzi ko udashobora kumbeshya nzi ko nta bubeshyi bukubamo undi arambwira ngo nzi ko udashobora kunyanga ayo magambo rero ni amagambo meza ubwira umuntu ukunze koko ayo magambo runa arayumvise nsanga ari ay'imana nsanga ku imana ndavuga nta magambo ni byiza ko umuntu yabwira imana byaba bigaragara gute mu maso y'imana mbivuze mbikwiye ku mutima nkabwira imana ngo “ mana. ngo nubwo nanyuze mu bigeragezo nubwo nagize agisida nubwo narwaje nubwo napfushije ariko nzi nsikudashobora kunyanga. nzi yuko mfitiye imigambi myiza urumva ayo magambo ukuntu yaba ari meza burya rero abayisiraheri mu butayu bari bakeneye kubwira imana amagambo nkayo ngo umana ngo ni ubwo tubona nta biryo bihari nubwo tubona aha mu butayu hagoye nubwo hari izuba ariko tuzi ko udashobora kutwanga tuzi ko udashobora kuduhemukira amagambo nkayo ni amagambo meza akwiye kubwirwa imana nigeze rero kugira ibigeragezo nanjye biba byinshi biba birebire hashira imyaka icumi ndi mu bigeragezo ndabisengera amasengesho yose ashoboka kwiyiriza n'ibindi ariko imana ntiyabikemura imana ntiyabikuraho ahubwo bikajya birushaho kwiyongera noneho kubera ko igihe cyari kibaye kirekire kandi birushaho kwiyongera nanjye nza kugira intege nke nk'izo z'abayisilaheli numva ndananiwe mu mutima hanyuma nanjye umuntu w'inyuma atangira kugisha impaka ambwira ati nimba amande gukunda kandi ikaba ishobora byose ibi bibazo byawe ni ukubera ikitagufasha nuko iki ntacyo yagukorera ati ntufite abana wowe muri aba bana bawe hari umwana wagira ikibazo ushoboye gukemura ukamurebera ntugikemure ku mutima nkavuga nti ntawe none ni ukubera iki ibibazo byawe mwana bibona kumbuna byumvikana ko mbona bikabije ariko imana ikaba nta kintu yakoze ibyo bintu ndwana nabyo byo urugamba ndarurwana nkavuga nuko biri kose nzizera nabwo kandi ibibazo bikarushaho kwiyongera nzakugira intege nke kubera ayo majwi yari andimo ndavuga ngo reka ahubwo ndeke kwizera niryamire ahubwo nimba ngomba gupfa mfe mbaye nkufashe icyemezo cyo kutizera ariko noneho nzakumve ijwi iri imbwiratiti none se nureka kwizera bizatuma udapfa nimba wumva ugiye gupfa hari igihe ugera mu bigerageza ukagira ngo neza birarangiye noneho ndibuka mu buzima bwa ikintu nifuje na n'uwo unyifuza ni ukubona imana nifuza kubona imana nifuje kubona imana njya ndebe ibintu biri ku izi imana yaremye bikomeye byinshi nkareba izuba nkareba ukwezi nkareba isi bavuga ngo iri mu kirere yirirwe twirukankana amanywa na nijoro n'ibindi byinshi cyane nkabona bihambaye nkabona bikomeye nkabona niti ibi bintu ko bikomeye uwabiremye byo uwabiremye byo akomeye ati ntatekereza ku masezerano natekereza ku bintu bavuga bidutegereje mu byaha ishuwe nkumva ari byiza cyane nkumva nifuza kuzabona imana nkumva nifuza kuzajya mu ijoro ubwo ibyo bibaye ijwi ryarambwira ati ntabwo uzaba ukigiye mu ijoro nuhagarike kwizera ntabwo uzaba ukigiye mu ijoro noneho ndavuga ntirekamitemo icyemezo ndavuga nti ibi bigeragezo byose reka kurwana nabyo mvuga ngo umwana abikureho mbikureho reka mbyakire uko biri ndavuga ntumva rero wa wamajwiwe nva wamajwiwe ya shitani ibyo ukora byose ntacyo bikinguye ibigeragezo bize cyangwa se bihagarare iby'imana byose inyuzamo ndabyemeye ariko muri icyo gihe ntageragezwaga n'umva waba umeze nkaho ugeze unamutaye hanze ndavuga ngo ngiye kugaburura umwami wanjye yezu mu mutima wanjye urazi ko mu mutima ariho haba urusengero ntijye kugarura umwami wanjye mu rusengero mu mutima wanjye urusengero arubemo ngubake nshyireho n'uruzitiro no ku ruzitiro nshyireho ingufuri ntugororoshe itani ibyo uzakora byose unyica ubabaza umubiri wanjye utwara ubukungu ibyo uzakora byose ariko ku mutima wanjye ntukoreho ni mu rusengero rw'imana niho imana yangiri kandi ntisemo nubwo unyumvisha ko yezu nta kintu yankoreye nubwo unyumvisha ko imana itantabaye ariko njye nkisemo kwizera kugeza ku munota wa nyuma nzapfe mfanye ukwizera kwanjye ukore ibyo ushobora byose we shitani wamagurukiye ariko jyewe ndemera kwizera mise kwizera hanyuma nzapfa injyanye ukwizera nibura nzabona nijoro nzabona uwo mwami nifuza kubona icyemezo ndagifata noneho urwo rwari uruhande rwayamajwi numva nirwo nabwiye ibyo noneho ku ruhande rw'imana ndavuga nk'imana nubwo ibibazo bimaze igihe kirekire bikaba bigaragara nk'aho utamfashije nubwo bigaragara nk'aho nasenze bikagaragara nk'aho utanshubije niko njye mbibona ariko nzi ko utanyanga Nzi ko udashobora kunyanga ko udashobora kungirira nabi ko ufite iyi migambi myiza ndavuga ngo umana ndanabyandika mfite ikarine nandikamo ibintu ndanabyandika mu ikarine yanyu nimana nguhaye kerediti y'ubwiza nguhaye amanota y'ubwiza nemeje kuri mwiza bidasubirwaho kandi mbivuga mbikuye ku mutima mbivuga mbikuye ku mutima ndabyandika nimana uri mwiza ugushaka kwawe ngo nuko maze kuvuga ibyo ngibyo icyakurikiyeho nyuma y'iminsi mike nagiye numva ijwi rimbwira ngo ririmba cyane cyane ryazaga nijoro cyamurukerera impamvu yo kuza kuzanije nuko ku manywa umuntu aba bize cyane biragoye kumva ijwi ry'imana ku manywa tuba turi kwiruka mu bintu nk'ibyo iyo uryamye uri kuruhuka cyangwa mbere yuko ubyutse ni ukuze kumva ijwi nk'iryo rikubwira nuko ijwi rirambwira ngo ririmbe ndaririmba nuko ariko buke mu gitondo sinibuka indirimbo naririmbye numunsi ukurikiyeho bibukwa umunsi ukurikiyeho ibibu kuba imaze kuba iminsi ntabwo ndavuga kuki ijwi rikumbwira ngo ndirimbe bwacya mugitondo sinibuke izo naririmbe noneho mfate icyemezo cy'uko nzazifata nzazirikodinga kuri mobayile noneho ijwi ryongeye kumbwira ngo ririmba ndazifata kuri mobayile umunsi ukurikiyeho mugitondo nsanga indirimbo nziza cyane numva biranshimishije nkomeza gutyo kuririmba ntangira kuririmba gutyo noneho ubu imana yampaye kuririmba biratangaje rero kuri imana isubiza jyana senkaga nk'usaba ngo imana ikureho ibibazo noneho bigera igihe igihe mbikuraho umutima ndavuga ngo ndabyemeye byose kugeza igihe imana izabishakira noneho aho imana ho kubikusubiza ibikuraho ahubwo nta kuririmba izo ndirimbo zamaze umubabaro zanteye kunezerwa zansubije mu buzima ndaziririmba nkumvangiza ibi neza neza ku buryo n'ibyo bibazo bimwe byararangiye ibindi ntibirarangira ariko sinyhe ibitekerezaho sinyhe ibitekerezaho cyane ahubwo ndaririmba ni ukuri mu buzima bwa nyisi nigeze ndirimba sinari nzi kuririmba ariko zimwe muri izo ndirimbo inyinshi cyangwa se zose zizasohoka muzazumva indirimbo zumba na roho mutagatifu w'imana imana yampaye kuririmbana nijoro ni ukuvuga ngo imana ifite imigambi yayo ifite icyo ishaka kuri twebwe ifite uko ikemura ibibazo kuri twebwe icyangombwa ni uko tuyizera tukayereka yuko tuyizeye koko kuko imana ikeneye kumenya ko tuyizeye koko muvandimwe rero kwizera kurarema kwizera niko tuzahemberwa tabara ukwizera kwawe defanda ukwizera kwawe rwandira ukwizera kwawe muvandi nubure ukwizera sinzi nimba nijoro byazoroha kuribona inyigisho y'uyu munsi ni iyo kurwanirira kurwana intambara kugira ngo ukomeze ukwizera rwana intambara mu buryo bwose bushoboka kugira ngo ukomeze ukwizera rero mu gusoza iyi nyigisho iyo bigeze ahakomeye ni ugusenga senga amasengesho kandi yo ku mutima kuko imana ishaka yuko dukoresha umutima wacu amasengesho yandi afatika atari ayo kurangiza umuhango amasengesho yo ku mutima kuko imana ishaka kubona amasengesho yumvikana kuri wowe ikindi bwira ayo mana ayo magambo meza yo kwizera ubwire uti “mana nzi yuko udashobora kunyanga nzi yuko udashobora kumpimukira nzi yuko udashobora kumbeshya nzi yuko nzi nzi icyuzi ku mana kiyibwire ushingiye ku byo wanyuzemo ushingiye ku byo yagukoreye gira uwo mwete wo kubwira impanuka imana nshingiye ku kuntu nagendanye nawe nshingiye ku buryo k'inkuzi nzi ko udashobora kumbeshya urya umuntu avuze ngo nzi ko utabeshya cyangwa se ko nzi ko udashobora kunyanga abaherereye ku buryo ki mwabanye aba yibuka uko mwabanye muba mwarabanye igihe kirekire akakwitegereza akakureba wese akavuga ati nzi ko ibu utabigenderamo nawe ukurikije uko wabanye n'imana iga kubwira imana uti “mana, nzi ko udashobora kungirira nabi kandi imana ntabwo ikugeza muri icyo kigeragezo gikomeye itarabanje gukunyuza mu bihe byo kukumenyesha uwiriwe no kuguha ibihe byiza ibarabanje kuguha ibihe byiza n'abayisilamu rero abanje ibaha ibihe byiza ibereka bushobozi ibanyuza muri icyo kigeragezo ariko bazi ibyiza yabakoreye ariko aho hantu bo barahageze harabananira nugera ahantu nkaho ntuzajye wibagirwa ibyo imana yagukoreye kera kuko ntabwo imana yabishimisha iyo twibagiwe ibyo yadukoreye ahubwo tukinduwe mubivandimwe rero nimba ugeze mu bigeragezo ibuka gusenga rwanirira ukwizera kwawe kugira ngo ukomeze kwizera kandi bwira imana yuko uyizeye rwose kandi uyizeye mu buryo bwose imana ibaha umugisha